ikaze bakunzi wacu wa Imarangamateka TV, tubahaye ikaze tubigereza mu gitaramo cyo kuri uyu mugoroba. Abadukurikirana kuva mu bihugu bitandukanye, kuva ahatandukanye, abakomoka mu duce dutandukanye twose tugize imirenge cyangwa intara zitandukanye, tubahaye ikaze ndetse tubiyegereza mu gitaramo cy'amateka. Dawudi niwe uri kuri mikro. Uyu munsi rero turagenda tugaruka ku buryo abantu bari kugenda bicwa. Reka tugende dusuzuma, none hapfuye umwe, ejo hapfuye babiri, ejo bundi birasibye, ejo bundi hakurikira harashwe batatu. Ubuzima abantu babayemo ari ugutegereza gusa kurimbuka, ubuzima abantu babayemo bategereje urupfu, ubuzima abantu babayemo batarangiza ibizakurikira ku munsi w'ejo, n'ubuzima bubabaje. Reka tugende dusuzuma, ese ubu buzima hari ingamba zaba zihari zo guhindura amateka cyangwa ubuzima turakomeza tubutegereze cyangwa tutege ikimana ikora, nk'uko abenshi bagenda bakoresha iyi mvugo. Aya mpamvu rero tugenda tugaruka muri iki kiganiro ni uko ubwicanyi uko bucana uko bwira bimaze kumenyerwa, no kuvuga ngo buri munsi cyangwa nibasibye none hatarashwe abantu ejo bazaraswa. Reka tugende dusuzuma ubu buzima, ese ubu buzima bufite iriherezo, ubu buzima bufite kurangira ryari, aya mateka dufite kuyavamo ryari, aya mateka afite gusibangana ryari, dufite kwinjira mu bundi buzima ryari, hari ingamba ki ziri gutegurwa, ni buzima dufite kuvamo cyangwa ubuzima abantu bagomba kumenyera. Mu gitaramo cya Imarangamateka TV, ibitaramo tugenda tugarukaho muri gakondo yano iwacu murenge. Ubu rero ukaba usanga aho ugenda hatandukanye, abantu baragenda bakora cyane cyane ku bihe turimo cyangwa ibihe biri kubera muri gakondo y'umurenge, ibihe bitigeze kubaho, ibihe aho intambara zifata igihe kirekire kiresha gutya, abantu bicwa nta ngamba zifatwa. Reka rero tugende dusuzuma iki gihe, aho usanga abantu benshi bavuga ngo reka dutegereze ikimana ikora. Iyi niyo mvugo cyane igenda ikora mu bantu benshi batandukanye, nubwo abagabo n'abandi batandukanye bashora imbaraga zabo cyane cyane mu kwitangira ubuzima bw'inzira karengane. Udashoboye uburyo ubwo aribwo bwose ufite ubushobozi ugasanga agiye aramira ubuzima bw'abantu bari kwicwa n'inzara, ntabwo tuvuga ko abantu batagize icyo bakora, abenshi baragikoze cyane cyane, ahubwo utaragikoze umutima we uramunenga ndetse natwe twamunenga, bitewe naho cyangwa nihari abantu barimo, bitewe n'umubabaro n'uburibwe abantu barimo, arabikirwa babo ari abarimo kwicwa n'inzara. Ubuzima n'ubuzima butandukanye. Ubuzima rero niba dutakaza abantu bangana gutyo muri cyo gihe turi kuvuga, none hatapfuye bangahe, ejo hapfuye abandi, ejo birasibye, umunsi ukurikiyeho hapfuye imibare y'abantu bangahe, nta butabazi dutegereje, abatwica nabo bagenda bacura imigambi uko bukeye n'uko bwije yo gukomeza umurego no gukomeza gusana uyu mugambi w'ubwicanyi, amaherezo twibaza ko amaherezo arayahe. Twese icyo duhuriyeho cyangwa icyo twuje twese twibaza impamvu naho umutekano uzava, abenshi tukabura iki gisubizo cyangwa tukabura icyo igisubizo cy'iki kibazo tugenda twibaza. Ndese usanga ugasanga ikibabaje cyane no kwicwa n'umuntu uwitwa ko agucungereye, no kwicwa n'umuntu udashobora kuburana nawe, no kwicwa n'umuntu ukubwira ko akurinze, kwicwa n'umuntu uvuga ko yakurariye irondo ngo ubashe kuba waramuka, kwicwa n'umuntu wakuririye utwawe akatumara, ndetse bitari mu buryo bwo kwihisha cyangwa mu buryo umwe n'ubundi, kwicwa n'umuntu wakunyagiye imitungo, kwicwa n'umuntu wakavuze ko ari leta ishinzwe kukurindira umutekano no kuramira imitungo yawe, kwicwa umuntu uzi imigendere yawe cyangwa kwicwa n'umuntu uzi aho ashobora kuba yagutegera aho ariho hose. Nibi n'ubuzima bugenda bugarukwaho cyane, buzima bubabaje, ubuzima bwayobeye abantu benshi. Kwicwa na leta rero cyangwa kwicwa n'igisirikare cya leta kikabica cyo gihembwa imishahara, kikabanyaga imitungo gihembwa imishahara, abaturage bakicwa n'inzara nta munsi n'umwe, leta irafata umwanzuro wo kugemurira abaturage bari ku misozi cyangwa ngo ibagemurire ibiryo iba yabaha ubufasha ubwo aribwo bwose. Ibi nabwo n'ubundi buryo abantu abatandukanye, abafite amaso yo kubona, abafite amatwi yo kumva, abagomba kumva ko leta mu ruhare rwo kurimbuka kw'abanyamurenge ari ishema kuri bo cyangwa ntacyo bibabwiye mu yandi magambo, kubera ko abaturage barimo bicwa, abaturage barimo baraswa, abaturage banyagiwe imitungo, abaturage barimo bicwa n'inzara nta munsi n'umwe. Leta yohereza ubufasha ubwo aribwo bwose butandukanye
mu buryo bwo gufasha aba baturage barimo bicwa, ese babiterwa n'iki? Uburyo bwo kuki tutabushingiraho ngo twumve ko kurimbuka kwacu nabo babishimiye cyangwa bumva ko ari uburyo bumwe n'ubundi bwiza? Areka turebe rero niba uyu muvuduko w'ubwicanyi bukorerwa abanyamurenge, ese hari ubwo wigeze umanuka byibuze cyangwa hari uburyo agahenge k'amahoro kigeze kabaho? Niki n'impamvu ki itumye bigeza amaginga ya? Hari icyizere cy'uko iyi ntambara ishobora kuba yahagarikwa? Ese nihagarikwa izahagarikwa nande? Ko uruhare rw'intambara kugera mu rwego igezemo, uruhare rwo gutegura intambara yo kurimbura abanyamurenge, ko leta n'igisirikare babifitemo uruhare, amaherezo nibihe? Amaherezo azavahe? Areka tubikoreho tuzegana ku musozo w'igitaramo cya Imanenga Mateka TV. Dawudi kuri mikoro mu bitaramo, tugenda tugarukaho by'amateka muri gakondo y'iwacu murenge. Uramutse uba interested cyangwa wumva ko ibiganiro dukora bikunyura, nyamuneka wakora subscribe, hanyuma wumva bitakunyura wakomeza ukagana imbere ndetse ushakisha ahandi. Mu gitaramo rero cya Imanenga Mateka TV twarimo tugenda dukora ku buryo ubuzima turimo, ubuzima abantu bacu barimo, none hapfuye umwe, ejo hapfuye babiri, ejo birasibye, umunsi ukurikiye barashe batatu. Ubu buzima bufite ayahe maherezo? Ubuzima bufite kutwambusa bukatugeza mu kihe cyerekezo? Ubuzima bufite kutwambusa bukatugeza mu kihe gihugu? Ubuzima buhatse iki? Ubuzima buzarimbura umunyamurenge arimbuke burundu, cyangwa ubuzima buragana he? Twari tuvuze rero ko twari bitugiye gukora ku buryo uwo muvuduko aho wabugeze ubwira tuzegana ku musozo. Umuvuduko w'ubwicanyi bukorerwa abanyamurenge, bukorwa n'igisirikare cya leta ndetse n'inyeshamba zitandukanye kuva mu gihugu cy'u Burundi, ndetse n'amatsinda ya Mayimayi yakomeje kurwanya ubuzima bw'umunyamurenge kuva mu myaka yo hambere cyane. Ubuzima rero cyangwa uyu muvuduko ukabugeze ku kigero zibuze abantu benshi bagenda bacika intege, cyane cyane bitewe n'ubwicanyi bukorwa mu buryo bwinshi butandukanye. Hari kwica abantu bakoresheje imbunda, hari kwica abantu bariye imitungo yabo kugira ngo bazarimburwe n'inzara, hari ubundi buryo nanone bwo kwica abantu hakoreshejwe uburyo bwo gushimuta. Ubu ni uburyo bwose bwagiye bukoreshwa muri izi ntambara zikorerwa abanyamurenge. Ese kubera iki uyu muvuduko uri muri iki kigero hanyuma abantu bakaba batararimbuka? Abateguye uyu mugambi w'ubwicanyi rero mu bundi buryo ni abanyantege ke, kubera ko iyo baje kuba abanyantege nta mpuhwe bafite zo kubebera kwica abaturage b'abanyamurenge, barabigambirira, ariko za mbaraga nke zabo zo kugera kuri uwo mugambi zikananirwa, kubera ko niko uyu mugambi barawuteguye. Kandi uyu mugambi twari tuvuze ko nta mpuhwe bafite, kenshi bagerageje kwica, ariko ugasanga byibuze birukanwe n'abana b'abasivile bagera kuri batatu, birukanye abasirikare 100. Uyu buryo rero ni uburyo umwe n'ubundi bwagiye butuma uyu mugambi, uyu muvuduko wayo ugenda usa naho utarimo ukigendera kuri wa murongo watangizanije, kubera ko abyari byubatse mu buryo bwo gukoresha sisiteme y'abantu benshi mu ntambara, cyangwa biganjemo abo izo ngabo z'inyeshamba ziva mu gihugu cy'u Burundi, ndetse na Mayimayi n'igisirikare cya leta kikora cyihishe, ariko ubu kitagikora cyihishe. Hari abantu benshi rero usanga bagenda bavuga ngo hari impuhwe za leta, n'impuhwe za leta, n'imbaraga za leta zigenda zikora, nta mpuhwe za leta zirimo, kubera ko leta yarimbuye imitungo y'abaturage, yarimbuye bimwe mu buzima bw'abaturage byari bibahesheje kurama no kuramuka, harimo kwiba imirima yabo, harimo kurya inka zabo. Ibi ni uruhare rwa leta rw'igisirikare cya leta cyagiye gikora iyi migambi mibi. Rero kuba ntabwo ushobora kurimbura imitungo y'umuntu cyangwa ubuzima bw'umuntu bw'ibanze ngo numara ubo mwifuriza kurama, ibi ntago byigeze bibaho. No kuvuga ngo kurimbuka k'umunyamurenge igisirikare cya leta cya FRDC kwifitemo uruhare, ariko bitewe n'umuvuduko batangizanyije uyu mushinga bakoze, hari urwego batagezeho bitewe n'imbaraga Imana yaduhaye, cyangwa bitewe no kurirwanaho twagerageje kwirwanaho. Reka tuze kugana ku musozo w'igitaramo cya Imanenga Mateka TV, ibitaramo by'amateka, tugenda tugaruka imigoroba itandukanye. Inshuti bagenda badukurikirana kuva hatandukanye, nyamuneka uruhare rwawe ni uru, kubaho kwawe ni uku, icyo wasigarijwe ni iki kugira ngo nawe byibuze uramire ubuzima bw'inzirakarengane
imwe. Tugira abakunzi bagenda badukurikirana, harimo abanyarwanda, harimo abarundi, harimo abanyamasisi, namwe nyamuneka turi abavandimwe mu buryo bumwe n'ubundi, nubwo politike zigenda zidutandukanya zishingiye ku nyungu z'abantu ku giti cyabo, zikagenda zidutandukanya mu buryo bumwe n'ubundi, ariko burya ntabwo ibyo ibinyoma n'ibihuha byigisha ubuyobe bishobora kurimbura ubuvukano cyangwa umuvukano. Reka duhinire hano igitaramo cya Chai Murenga Mateka TV. Turabakunda kandi duhora tubifuriza kurama ibihe byose. Witeguye.